Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mame Benezeri. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mame Benezeri. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Yohana igice cya 20 murongo wa 19 kugera ku wa 20. Haravuga ngo nuko kuri uwo munsi bugorobye ari wo wa mbere w'iminsi 7 abigishwa bari bateraniye mu nzu, inzugi zikinze kuko batinyaga Abayuda. Yesu araza ahagarara hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe. Amaze kuvuga atyo abereka ibiganza bye n'urubavu rwe. Abigishwa babonye umwami baranezerwa. Reka dushimire Yesu. Nitumara kumushimira ubuntu bw'umunsi aduhaye kongera kubaho, hanyuma tumubwire ngo Yesu tukubone. Haleluya. Hari ahantu wigeze kubona Yesu, uramubona kurengera, uramubona gutabara, uramubona mu buzima bwawe, uramubona kuyiha imbabazi, uramubona ahindura, uramubona. Wigeze kubona Yesu yitamurura, wigeze kubona Yesu akora. Haleluya. Ndagira ngo wongere umubwire ngo Yesu ndashaka kukubona, nkubone unyuzuza amahoro, mubone. Hari ahantu ushaka kubona Yesu, uhereke Yesu ti nkubona aha hantu handenze. Reka dutakire Imana muri iri jambo ngo nuko kuri uwo munsi bugorobye ari wo wa mbere w'iminsi 7 abigishwa bari bateraniye mu nzu, inzugi zikinze. Abigishwa Yesu amaze gupfa bagize ubwoba, bagira ubwoba ariko kava ubuvanzemo n'umubabaro. Urabona uwari inshuti yabo, wari umuyobozi wabo, wari wabayoboraga cyangwa se umwigisha wabo, bakundaga kumwita mwigisha, uwabafashaga, uwabahamagaye. Yesu niwe wagiye ubatoranya, baramubambye. Noneho urupfu Yesu yapfuye ni rubi, imisumari mu biganza, ahantu hose baramupfumaguye, baramutoboye. Bari bafite ubwoba, bakagira ubwoba ko n'Abayuda babagirira nabi nabo abamukurikiye. Ayiwe, haleluya. Noneho bateranira mu nzu, barikingirana, bajya aho ngaho ngo inzugi zari zikinze. Kuko batinyaga Abayuda, bikingiranye mu nzu kuko batinyaga Abayuda. Haleluya. Ngo Yesu arazahagarara hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe. Haleluya. Yaraje azana ihumura, arabahumuriza. Bwira Yesu uti Yesu nanjye nkubone. Uko abigishwa bakubonye ukabahumuriza, ati bwira Yesu ngo nanjye nkeneye ihumure. Bwira Yesu ngo ongera. Hari igitangaza Yesu akora kikazana ihumure, tugahumurika, tukumva ihumure mu bugingo ndetse no mu mibiri, mwisi bifatika. Ukabona ihumure. Dukeneye ibihumure. Iterabwoba ni ryinshi ariko hari Yesu uduha ihumure. Ibihe ducamo birakomeye ariko hari Yesu udukomeza akaduha ihumure, akabidutambutsamo mu mahoro. Haleluya. Ngo amaze kuvuga cyo abereka ibiganza bye. Bwira Yesu ngo Yesu nkubone. Tongera unyereke ikiganza cyawe. Ibiganza bya Yesu birakora bye. Ngabereka no mu rubavu rwe. Haleluya. Murabizi ko mu rubavu rwa Yesu bateyemo icumu hakavamo amaraso avanze n'amazi. Bwira Yesu ngo nongere nkubone. Mu rukundo rwa Yesu aho ngaho mu rubavu, ni hafi yo ku mutima, yo ku rubavu, mu rubavu. Haleluya. Ngo havuyemo amazi n'amaraso. Umwami ahimbazwe, umwami ahimbazwe. Ngo abigishwa babonye umwami baranezerwa. Haleluya. Hamfashije iyo tubonye Yesu. Haleluya. Ukuntu tubonamo Yesu tukanezerwa. Bwira Yesu ngo nongere nkubone, nezerwe. Bwira Yesu ngo wongere ungarukeho, nezerwe. Bwira Yesu ngo wongere unyigaragarize, nezerwe. Bwira Yesu ngo wongere undamburire, nezerwe. Yesu nongere nkubone, mbone mu maso hawe, nezerwe. Mbone ibiganza byawe, nezerwe. Mbone mu rubavu rwawe, nezerwe. Bwira Yesu ngo unezeze, ongera unezeze. Bwira Yesu ngo abigishwa bamubonye, abareretse ibiganza bye ko bitarimo imisumari, ko amaraso atakiva, kari inkovu
Yesu ari muzima, baranezerewe, bagira ibyishimo. Haleluya, bwa bwoba burashira, babonye umwami, baramwiboneye n'amaso. Haleluya, icyama natwe tukakubona mwami muri iyi sezo, muri iki gihe cyo gutaka, tukongera tukakubona mwami mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Yesu ndasenze icyamba mwami, mwami uri muri tugendera muri twe, ariko tukeneye kukubona, tukeneye kukubona mu mwuka, turakumva mwami, ariko mu isi bifatika dukeneye kongera kukubona mwami. Haleluya, tuyoye kongera kukubona mu rugendo rw'agakiza, dukeneye kongera kukubona mu bihe turimo, dukeneye kongera kukubona mwami mu byo twifuza. Twongere tukubone papa, twongere tukubone. Haleluya, twongere tukubone, amateka yacu ahinduka, twongere tukubone, tugira imibereho myiza, twongere tukubone, turengerwa nawe, twongere tukubone utugarukaho, twongere tukubone. Haleluya, utwubahisha, twongere tukubone utubohora. Haleluya, twongere tukubone uwabaca agakiza, twongere tukubone usuka amahoro, twongere tukubone mwana. Turwanira intambara izo tuzi n'izo tutazi, tukubone, turagukeneye, turagutakiye. Reka twongere tukubone uhindura ibyari byaranze guhinduka, twongere tukubone usohoza amasezerano, twongere tukubone mu maso hawe mwami, twongere tukubone usatuye ijuru, twongere tukubone wigaragaje, twongere tukubone ukinguye inzugi, twongere tukubone mwami, tugarutseho, ugarutse ku mazina yacu, ugarutse mu byacu, wongere ukore, twongere tukubone, duhindurire indirimbo, izari indirimbo z'amaganya, uhinduremo indirimbo z'umunezero mwami. Twongere tukubone tujijuke, twongere tukubone mu ijambo ryawe, twongere tukubone abanyabyaha bakizwa ububyutse, twongere tukubone abagabo bakizwa, abagore bakizwa, twongere tukubone mwami utanga agakiza mu miryango yacu, twongere tukubone dusengera mu kuri no mu mwuka, tukubone tunezerwe, twongere tukubone abantu baramya Imana, abantu bakuririmbira ibyiringiro bigaruka mu bantu mwami, twongere tukubone uyu munsi, tukubone mu kazi kacu, tukubone mwami mu buzima bwacu, abari mu rugo bakubone, abagenda bakubone, abagaruka bakubone, buri wese n'igihugu arimo bana tukubone bundi bushya, tukubone mwami ku Pasika, twongere tukubone amateka yacu ahinduka. Waravuze Mana ngo uyu ni umwaka wo guhemba no guhana, ariko iki ni igihe watwiyereka Mana, utwiyereke ngo abagukoreye, abagusenze mu kuri no mu mwuka, abo ngabo uje kubiyereka. Yewe abagukoreye bakubeshya, bakuryanya, bagusebya, abo nabo baje kukubona mu ruhande rwabo. Tukubone Mana, tukubone mu neza yawe, tukubone mu buntu bw'igorogota, tukubone Yesu wowe urema, tukubone urema bundi bushya, urema ugira ibyo uremye, tukubone ugira ibyo uremye. Haleluya, haleluya, urakoze gitare cyacu, himbazwa mwami. Uyu munsi turagushimira ubuntu duhaye, turagushimira imbabazi zawe, turagushimira gitare, wowe ari umunsi wo kukubona, turagushimira yo kare utuma turyama tukabyuka amahoro, tugushyize hejuru, izina ryawe niryamamare. Urakoze Yesu, ni wubaho gitare cyacu, izina ryawe nirishimwe, ni wowe Mana, Uwiteka ni wowe Mana. Yesu ni Imana, ngabigishwa bakubonye baranezerewe, natwe tukubone mwami tunezerwe. Uyu munsi dusutse mu munezero turutse kuri wowe Yesu, buri saha y'uyu munsi hajye mu munezero wawe, mu rugendo rwacu rw'agakiza hajye mu munezero wawe, mu rugendo rwacu rw'ubuzima hajye mu munezero wawe. Tugusenge, tugushime, tukwamamaza, abanyabyaha bakizwe, batarakumenya bakizwe, tutaranababwiriza, kuko twakubonye n'amaso yacu, ko twakubonye mu buzima bwacu. Haleluya, urakoze Yesu, shimwa, singizwa.
Haleluya, amen. Umwami ashimwe, umwami ahimbazwe, wisengere muri iri jambo. Ni wowe uza aho ushaka kubona Imana, uhabwire Yesu. Niba ari ubwa mbere kuri iyi channel, ntiwibagirwe gukora subscribe, kandi twabandi dukore share. Haleluya, gira abantu byukije basenge, gira abantu bwiye nabo babyuke bisengere, bige gusenga, kandi urabumfashije no gukora ivugabutumwa. Shalom.